Maze kubyuha. Ngiye kuzangana nkawe. Sigaho nyageze. Hanyuma se hantu tuvuye wabonye. Nabonye neza. Najya mu kinesho nyina n'abandi bana. Njya muri piscine ndoga. Nabonye neza cyane. Ariko piscine yarabuze agatungo usomenyire. Wiyemeye ujya mu mazi y'abantu bakuru. Yabuze gato iyo metri na jira atahaba ubumba nk'uhombye. Nesiko nari nabonye ariho hari abana benshi twebwe muri iri hano hari harimo abantu barindwi. Uhita wifata ujya mu y'abantu bakuru. Ibyo bicuru ngo utazapfa kuko sinabasha kubona gufite umwana wanjye, sibyo? Ariko nzize ko ibintu byose ari sawa. Ubu ngo nkuvuye imideni. Sibyo? Ubwo ideni usigayemo ni irihe? Ryo kuba uwa mbere. Ryo kuba uwa mbere. Wa kabiri ntugerageze uriya mwana ukurusha ajya mwita Clarissa umurusha amanota sibyo yakurusha amanota makeya hanyuma ikindi gerageze kubihangane televiziyo ngiye kuba nyiguhishe ishe mu cyumba kugira ngo ubashe kwiga neza ariko urabizi njye nawe nari sibyo muzabumva uyikumbe ariko ujye umbwira uheze urebe katuni sibyo good hanyuma kutambiye se ngo uheze ibyo nakuguriye wabiguze kuko uzi ko utanze navuze ngo ngewe ntabwo uzansonzana subizi ntudukise nyine ukunda icyo kubiza akabonye ino bombo noneho yo yavuye mu ijuru yombo ni marayika wayizanye arayimeza amenye ngo guhereza ngo kubera kuno usigaye utsinda cyane ngo ibaze ko no mu ijuru wabizi kutsinda wakoze anyway nize kumeze neza ariko umuhungu wanjye sibyo wowe ugomba gutera ikirenge mu cyanjye ugakora cyane ukiga cyane ukaba umunyabwenge ukazagira amafaranga ayo mfite buri kimwe cyose sibyo ngaho ubwira mu wazi hano mu bwirirwa ariko papa haramusha kuzanjyana nanone ushaka ko nza kujyana hehe some parents wahabonye ikize kirinze aho twavuga aho ngaho hari ibikinisho birenze biriya hari ikintu kimanuka kinini cyane kandi hariya haba agatoye hari ahubwo n'imodoka batwara ariko hariya n'ibyicungo by'imodoka Sisi kuna shana kuingas, we huwa ambiri, hivindo bimbas. Sibyo? Gabi rombas ambiri. Tutuleta tuwe kama chum. Wa turiyes. Wa ha zama frito wariyes aracha kuri mu. Sawa gira nyoka zana rir. Ndabona mwaje mwasize reka naro kumumbura uyu muhungu wawe twagiye gutembera aha ndabibona fite se sawa ndabona wananiwe ariko ubona ntatoraga cyane ndashonje kanze n'ubundi nagutegura ibyo kurya uyu muhungu wawe mba mbona reka ni mu birere ubunyikoza twatwatiye n'umuhungu wanjye reka mbagira ngo murishize amafaranga mfite se yaribwa nande suko se cyane n'amaraso yanjye uramukunda pe
Rana maraso yanjye kandi ngira ngo urabizi ko ikintu kirekenye n'amaraso yanjye aho ngaho ndavuna. Noya nibyo. Nibyo rwose. Wamutembereje yaranabikumbuye nawe nuko. Ubuzibu yangize nk'Imana ngongera nkabyara kandi kandi. Ko biri kugora mbona pushiri. Kwa muganga na nuko. Urumva nagiyeyo baransuzuma ariko mu byukuri nta kibazo na kimwe babonye. Bambwiye ko ndi muzima bambwiye ngo ningende ntahe niyiteho nihangane ngo harya Imana yakongerekwa mu ndi mwana. Ndi muzima. Uri muzima. Ikibazo kiri he? Nibyo utari muzima? Oya ntabwo bivuga ko ari wowe ufite ikibazo ahubwo bambwiye ko nta kibazo na kimwe mfite. Mfite ubushobozi bwo kongera gusama. Reka twihangane tunasenga Imana babona nongeye nkasama undi mwana. Ndi umwana urabona ngeragira ngo mbabyare mbare rimwe cyo gusanga umwana ufite imyaka 20 umukurikira afite imyaka 3 oya ntabwo bishoboka byaba byiza bose mbahaye buri rimwe bagakurana biyumvanamo Sheri nibwo ibyo uvuga gusa nanone gupanga ni ukwacu ariko gusohoza ni uko witeka reka twizere ko Imana izaduha undi mwana. And then sorry he ashaka ko ari mu nzu numvaga ari gukubita n'urugi mu kandi so arano yingiye kujya rero numvaga nakwijyana utakwijyana cyikongera ugende n'umwana n'usere kuri cyanga rega ni muri vacances kandi urumva niyo giye cyo cyo mu mungu wanje ako kunda mu mungu wawe ko mba nyine kugira mu mungu wanje tugirana ibihe byiza no mu mashuri urumva naye nako mubona umwanya munini ngiye mubonye mu profite nanjye ni mujyane rwose ntacyo ndaguma ndaguma nanjye ndahangana ntacyo ndabategereza mugire ibihe byiza ariko nimutindire namwe mujye mumenya ko nanjye mfite irungu dore ko iri kumwe n'umwana ari gutanyibwa aha byahise undi mwana ukajya umutereye muri amezi angahe imyaka 2 hanyuma njye ukagira abamwuzi uyu nguwe nanjye narungu uzagira reka tuzamubyara nawe buriya Imana ni mutuha eh my boy we bogan Bogat! Wabona ari inyuma mu gikari. Mubwira mu. Reka mukurebere mute. Bogat se tugende rwose umuhungu wanjye. Dore tumaze no kubungana shamba numva eh? Eh. Niba ibyo byose mwamwe. Ha mwana wawe uri hano. Buretse wumve. Ha mwana wawe uri hano. Ndabizi ibyo byose mwamwe. Umwana uri hano n'uwa killaman na jojo. So kugenda niba ari ibyo byakugenzaga. Nubundi nari ngatangaye ikiza wowe uvuga aho waherereye. Mwara mureze mwangiriye neza pe. Ubu ngo ufite ubushobozi. Sibyo. Ibyo mwakoze byose mushyire kuri facture ndishyura. Eh. Ariko ntabwo wamujyanye mu kigo kujya kureresha. Wamujyanye mu kigo kujya kureresha none uje kwishyuza. Jojo ntabwo wakumva ukuntu umutima wanjye umeze nona. Ntabwo nabona afite umuhungu wanjye. Uragira ngo nzamfi ba mpamba nikara ngaho banze narabyaye windusha magambo ngaho banze utekereze ni segonda rimwe umaze gutera inda bakakubwira ko wateye inda ukabyihakana uko uwo
Banza utekereze nawe uko njye nanjye natekereje. Ndabizi. Nuko nari impanga. Ndabizi ibyo byose byarabaye. Wiza kuntera impuhwe rero. I messed up kandi nta nubwo. Wiza kuntera impuhwe. Umwana wanjye ameze neza urumva nta kibazo afite ariga afite umubiri mwiza cyane. Sohoka ngaho. Sohoka ugende. Mbabarira unyumveho gato. Sohoka ugende. None reka ngwe nimbabaze. Ndakubabariye ariko ntuzongere gutera umukobwa numwe ndanga umwihakana. Ibyo ntago bizongera kubaho nubundi. Kuko uburibwe maze imigihe ntago gatuma nongera gukora ibyo kose. Ariko nona. Mbona urenga kurikira kandi. Ntago ndi busohoke muri iyi nzu, muri uru rugo rwanyu. Ntabonye ubundi niyihe mpamvu urimo gutuma munyi mu mwana nkabyaye iwanyu. Wewe waramubyaye rero. Naramubyaye arahari umuhungu wanjye, sibyo? Wenda uko wamubyaye ukamwihakana niko wagiye ubyaragura nabandi, washakishije abandi ujya gutoragura ubundi. Wagiye gutoragura handi. Jojo iryo kosa nararikoze ndabyumva sibyo nanjye ubwanjye ndimo ndishinje cyaha niyo mpamvu ubona ndimo amahoro rero usoho kuvanga nta mwana wawe uri hano Jojo wambabariye ngatwara umwana wanjye ku neza cyangwa se niba mumushaka niba mushaka umwana uturutse muri nge tugende ngutere indinda musigarane uwo mwana ariko wanjye mu mumu wa mbere na first born umutezi w'inda waramenyereye yewe wongera unyihakane nubona amaze gukura wongera uze gutwara umwana ndakubwiye ngo mu maguru mashya gira gutya genda soka naje hano inji uyu munsi wanyu ariko ngo cyose gukemukiraho byose wari tukunje pizo bwa foti pangu waji nakubwiye ngo umwana wawe uhanga soka nanje ntago naje hano kukugerageza sinzi impamvu uri murafata gutya sibyo bravo cheri bitese nziza yabani sanga bimusohoze babyibushye kabisa bagufashe neza rwose najya mu nzu ndaje tube tuganira ku namwe mushyize wadusubiza ya na gusobanura uwundi we anakubwira impamvu ndi hano cyangwa niba bitari ngombwa ngende ndivuga papa wadira kandi ndi papa wa Dylan ikindi umwana turango no wanje no uyu mwana witu wawe ahubwo no wanje sinzi wenda araza kusobanura story umwana wanje no wawe biragoye kuba nge nabisobanura mama w'umwana watamfashije kuko story yose arayiza uko byagenze nta nubwo ari ubwa mbere nje hano ubwa mbere yangarukirije hara ku gipangu so uyu munsi ndimo hano indani kandi ndumva uyu munsi ariwo wanyuma yodro njye ni ikindi kumva mbere yuko nsaba imbabazi ibyo ndi kumva nibyo ntabwo ari byo urumva nyine ukuntu byagenze kera nkiri umukobwa reka mfucishe ku ruhande Dirani ni umwana wanjye ni umwana uyu nguyu mbona hanga bimeze bitu kuno ariko mvugira ibintu bikumbwira kuko umwana wanjye w'undi umugabo ni umwana wawe kuko wamureze ako nyine afite iki afite ise wa nyine urumva ikintu byagenze nkera nkiri umukobwa uyu devu twarakundanye tumaze gukundana ariko ntago yigeze mbera umusore wo kwizerwa cyangwa ambera inyangamugayo naje gushiduka mwete ndamubura turaburana ariko mubwira ko ntwite aranyihakana aragenda arana nyuma rero aza kumenya ko nabyaye ariko muri icyo gihe nibwo twahise duhura nyine turabana aza kumenya ko nabyaye niko gutangira kugenda mbuza amahoro avuga ngo umwana wiwe ubu maze imyaka 9 mbana nawe umwana tutatoro wacu umwana ni wowe kuko wamureze kandi ndagushimira ndabyumva Jojo please ndabyumva neza ruko usobanuri tumaze imyaka 9 tubana umwana dufite atari uwacu urumva yari yaranaye mbura ukuntu nabigenza ibyo utazi ibyo kukubaza Dylan ni umwana wanjye nagari umwana wanjye oya nani yataguye igisubizo ntago ari uwawe umwana ni uwanjye gute wawe gute se byageze gute byageze muzinzi bo urabizi ko iyi situation yambayeho ntago ari njye njyenyine ibayeho buri mugabo wese yamubaho nta nubwo uru rugo rwanyu ari rwo ruhuye n'iyi situation bwa mbere gusa ahubwo tubashe kumvikana njye maze igihe kinini narabatije umwana
waradutije koko n'iryo jambo utinyu kukavuga waradutije uzi impamvu ndi gukoresha kubatiza se nuko ubuzi situation yose ubundi kubera icyo utabwiye umugabo wawe uko bimeze nibura ngo namurera azi ko igihe kimwe nzaza nkamutwara kumwana nuwanje namaraso yanjye nange sinshu imyaka ishize irahagije namaraso yawe ndabyumva ariko ntacyo wamumariye urutwa no kwitwa urutwa no kwitwa umukozi wa murezi kandi ikindi uburere buruta ubuvuke ntagurise we kwitase ibi bintu nahereye kare mbivuga mu byukuri ndabashimira ko mwabashije kumwitaho aho ntari impa ari ngusabye imbabazi ku makosa yabaye nago nagize umutima wo kugusobanurira ariko wikumva amagambo ari kuvuga kuko ayo magambo ari kuvuga kuko abona ko umwana ameze neza ibyo bintu bizwi nabandi amuntu wese kuvuga icyo gisubu cyuko umwana amaze imyaka munani ndi kurira atari uwanyu uri kucyumva neza ngafite se ku ruhande umuhungu wanjye imfura yanjye ntabwo nari nzi ko yagaruka bitewe n'ukuntu yanaye we messed up buri muntu wese agira paste y'itari nziza sibyo niba nanjye ibyo byarambayeho ni nk'uko byaba no kuwundi gusa icyo nakumva nicyo nababwira cyo mwarakoze kunderera ariko noneho kuri iyi nshuro mfite ubushobozi bwo kuba nakwirerera umwana wanjye please mumpe umwana wanjye mbasohoka ndavuze ngo sohoka mu gipangu cyanjye ntago nasohoka none natwaye umwana umadamu wawe byongera ari kwemera ko umwana ari uwanjye gute ndi busohoke hano ntamujyane umwana ari uwawe ntagaruko twakemura ibibazo sohokera mu gipangu wa mugabo kubane kandi nubwo mwazana imbunda ntago nasohoka muhana umwana wanjye ndamujyana bro se noneho habaye iki hano bro nibiki byabereye hano sister reka mbashe kugusobanurira neza sibyo reka mbashe kugusobanurira kandi ubyumve ibyabaye ibyambayeho byaba no kuwundi muntu njyewe nateye jojo haraho njyewe hanison okay nta kibazo kwa nakundanye na jojo imyaka irindwi ishize nawe kubizi by'umukobwa n'umusore nza kumutera inda tutiteguye sibyo kubera ubwoba n'imyaka mike nari mfite sinabasha gusporta kuba narera umwana mumukuramo se ntabwo twamukuyemo umwana wanjye dilan umwana wanjye n'ano nguki dilani no blood nagaruwa ntuzigiye tumureze hano ndabyumva sibyo ndanabashimira kuva uruhinja kuva yavuka muba mubyara ari hano none ngo umwana n'umwana ndanabashimira cyane ku byo mwamukoreye aho ntarindi ariko noneho mama we nguyu nabibasobanurira uko byagiye kwifasha ntongere kunkoraho dirane n'umwana wanjye bro kandi ntabwo nabaho ntafite umwana wanjye bamuvande bamara gasohoka mu gipangu ko nasohoka sohoke gute amaraso yanjye ari murage ntabwo bampamba ni karanarabyaye brother ibyo tubyumvikane sibyo igihe cyose amubya ubu ni ngumenye ko umwana ariwe ibyo ngibyo ndabisabira imbabazi pe ndabisabira imbabazi ko nakoze amakosa kandi amakosa nakoze ndabizi ko na mwana ufite sokanga wifuza gutwara umwana wawe ndifuza ko umwana wanjye sibyo niba igihe bamaze bamurera niba banashaka niyo ndizo ngiye amafaranga amaze kuyabona ndayitanga ariko umwana wanjye mutwara bro cool down ubaho bigeze sibyo ni amahitamo y'umwana niba hagati yawe nawe byabonane kumvikana kuko nawe ndi hano ndumva nta kintu na kimwe nabafasha kuko njyewe nzi se w'umwana ni brother wowe rero sinzi niba ari n'ukuri ibyo uri kutubwira ubu rero igisigaye ni amahitamo y'umwana kandi mahitamo mufite mama di ni ukubwiza ukuri umwana mukamubwira uko bimeze ngo nyine agahitamo imyaka yose amaze se wabanaga nawe ndabizi ibyo nanjye nicyo kintu kiri kunijya ku mutima sibyo no kubyihanganira byanze sibyo mumfashe umwana wanjye namushaka ibyo mwakoze hagati yawe nawe kuri tukiri abana okay fine ngira inama nabagira nuko mwazana dira nimukamubwiza ukuri ibyabaye byose yarangiza akitiramo se hagati y'uwo mubyaye cyangwa se uwamureze kuko ndumva nari no gusuka Dira! Habaye iki ko mwese muri kurira? Mwana wa. Ati cyaba.
mwana wa nuko ngusabye imbabazi umbabarire ku makosa yabaye nge n'uyu mugabo uyu yitwa Dev kera twarakundanye uyu niwe twakubyaranye dore papa wawe n'uyu nguyu oya ntago bishoboka sibyo mwana wa ihangane nuko umbabarire uyu niwe papa wawe ntago ariwe ariko rero uriya nawe niwe papa wawe kuko ariwe wakurutse sibyo dila ndakura we ntago uri papa wanjye papa wanjye nuri dila wenda ukunda mwana wa uru wanje urukundo ndamubwire bo rero twese turabwira sinzi icyo nakubwira nta n'ubumwenye uburenganzira bwo kuba wabasha kurera umwana wawe cyangwa se kujya uza kumusura biragoye ko umwana wamukura ahantu yarerewe ku nitwe tumaze kumukuza amashuri imico byose ni byanga nk'uko rero wihanganye tukamukorera imyaka 8 yose komeza wihangane none tumukorere kuko ntacyo azaba igihe cyo nagufasha nk'umugabo mugenzi wanjye kuko inkuru yakubayeho nanjye yambaho n'undi wese yamubaho sinakwima uburenganzira bwo kuza gusura umwana wawe ngo ushasubwira rimwe nawe umufiringe wicare muganire umenye uko abayeho feel free niba mu by'ukuri wabasha kunyemerera nkazanza kureba umwana wanjye ni igikorwa cy'ubutwari pe kuko byanze bikunze nanjye ibyo nakoze nari mbizi ko wagomba kuza aho uruzi ingaruka zizabivamo wowe feel free gusa upfa kutumenyesha ko uzaza kumusura ushaka kumufata ukamutembereza ni umwana ukunda gutembera ni umwana ukunda ibyishimo biragoye ko muri kano kanya wanamujyana ngo ubashe kumenya ukuntu uramurira afite ubuzima yakuriyemo dirani mbabarire bira ikindi kandi uyu ni papa wawe kubyara ngende papa wawe wakurize sibyo ukunde mwubahe ndetse naheza kugutwara mujye mugenda mwishimane sibyo kandi asante